Ariko iri jambo riramfashije. Umva rero shaho, riramfashije. Sengeye ukunzi nasengeye upagani nkanjye, ijambo riramfashije. Umva rero ukuntu bimeze. Ntabwo nari kumva ibyo uri kumbwira. Ntabwo uri kumva? Ngambwira n'ibyo umbwira. Umva ukuntu ibintu bimeze wakintu. Urabona ubuzima turimo buraduhangayikishije. Ese ibyo bihuye? Ubushize urabizi twaratubuye, ibintu biraboneka. Uno munsi rero ngiye kwigira umukozi w'Imana, ndaba pasita masita, nawe ube denja diyakoni. Ushaka abantu tubatuburire, igihe hari utegere mu kayira ujye ubazana, turabashyira hano tubarambureho ibiganza, ariko n'intoki zikora mu mifuka. Intoki? Eh. Kuzi ko aribyo wakira. Wabura se abantu? Kuri ubu ngubu hajya habura n'abantu babuze urubyaro n'iki n'iki. Bya bigore biba bifite Wabura sha. amafaranga sha. Turabatuburira. Bazi ko ufite- Batuburiye bake se? Uzi ko ufite ubwenge wagira ngo Ubwenge bwinshi. Uzi kuri mudasobwa we. Waranyibagiwe. Ahubwo harahiye. Waranyibagiwe. Ahubwo harahiye. Ah, erega iyi si nzayivamo kandi nkoresheje iki? Ubwenge bwanjye. None se iri torero ryacu riramara uyu munsi umwe wonyine, tumara kubiba duhita tubyihorera? Twazajya n'ahandi. Niba tuvumbura. Twajya mu Gasyata, twajya Shyorongi, twajya ku giti cy'inyoni, twajya Ase kumugana Eh, n'amazina nikamuga. twanayahindura. Ah, kare kare kare, subize si ahubwo nyaruka Ahubwo sha. ahubwo- Nyaruka. Umunsi ndaryara hako turarya, abagenzi ndabona, abayoboke ndababona. Ndaba badatambuka se ubundi ubu ngubu sinaje gutegera ahantu hatababanura. Ubwoko bw'Imana ngo muze mwinjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi, muze mwinjire, ngo muze mwinjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi, muze mwinjire. Oh, bakristu bavandimwe, nashimwe nahimbazwe, amen amazi. Oh, haleluya. Haleluya. Amen, amen amazi. Hasi hariyo agasengero mani. Hano hariyo urusengero ku munsi w'ibyishimo. Dore munaje ku munsi mwiza, turi gusengera abantu bagafashwa, bakuzura imyuka. Abasore b'abashomeri barabafasha, nk'ubu nkawe bahita bagufasha, ugahita waka ukamera neza neza cyane, ugahita umera neza, tukagufasha, tukagusengera. Imitungo iwacu twabuze byose murabikemura. Yo, nimuze muze rwose, Yesu abagire neza, Yesu arafasha, ndabizi muri bufashwe Ubu kandi rwose ibibazo ndasubiza. twari dufite bigiye gukemuka. Birakemuka, ndabizi neza. Ha, abambere ndababonye, kandi uyu munsi ngomba kurya nta bintu byinshi, ahubwo ndi kubona hari n'abandi bari kuzamuka. Ho, muze mwinjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi, muze mwinjire. Bakristo bavandimwe, inyuma ni habi, muze mwinjire. Mwaje mukumva ubwiza bw'Imana. Amakuru? Amakuru ni meza. Umeze neza? Ni umukozi w'Imana Denja Diakoni, wasizwe amavuta n'Umwuka Wera. Ubwoko bw'Imana, ahangaha hari umupasiteri uri kubikora. Pasiteri arimo arasengera abantu bagafashwa, bakuzura umwuka n'ibibazo bigasubizwa. Ku buryo ikibazo cyose umuntu afite cyakemukira. Ikibazo gusa se mwe muhagere gusa, ibindi muribonera n'amaso yanyu. Kristo bavandimwe, yo mwarambiwe, yo ndahari, ndahari Denja Diakoni ndahari. Ikaze, ikaze mu rusengero rw'Imana, muze muze, ikaze. Oh, Kristo Yesu akuzwe. Haleluya. Amen amaze. Bakristo bavandimwe, mwicare mugubwe neza ku karago k'Uwiteka. Urakoze mwigisha. None se mwigisha, pasiteri ari hehe kandi ko dufite gahunda nyinshi zihutirwa? Pasiteri se? Pasiteri nyine, pasiteri yari gusengera uyu murimo. Ariko araje, arahari pasiteri, muramubona, nta kibazo, arahari. Bavuga ko igihe ari amafaranga, ibi Bwoko by'abapasiteri bw'Imana b'iki gihe. Ni ukuri kw'Imana. Ariko Iby'Imana, pasiteri iby'Imana w'Imana ni buhoro buhoro. None se yagiye Yesu ahantu tutamubona. ubu utavayo? Nta mana y'ibyiruka. Dufite gahunda nyinshi ubu koko. Muri gututira umwanya ahubwo rwose. Utugarure twigiye twari Tubwira aho twigiye. bari. Bakristu beza, pasiteri arahari, arahari. Pasiteri si se. Igihe gitumura bugacyaha. Bakristo bavandimwe, muraho? Muraho neza. Yesu ashimwe. Haleluya. Amen. Amen. Ubwoko bw'Imana, haleluya. Amen. Haleluya ariko. Amen. Haleluya. Amina. Ndabona mukeye ku maso rwose. Muhaguruke dutere agakorasi mbere yo gusenga, kugira ngo tubanze dutambire Imana. Burya iyo wabyiniye Imana nawe ntabwo ikuvanira mwaho imirimo yose, nk'uko ijambo ritubwira ngo imirimo yose twakoze niyo tuzahemberwa. Mureke tubyinire Imana rwose, tuyitambire. Aba Yesu Turishimira izina rye ryiza. Yesu, umwami ukomeye, igitero cy'amahanga, urugira ngo tabaruza ahantu wumva amasengesho yacu. Yesu, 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 mwibuke ijambo ry'Imana ribwiye, ijambo rirambwiye ngo mumanuke hasi tubarambure ibiganza tubasengere, ko rwose mbonye ibibazo mufitemo hano, intambara, makuba n'ibyago, ariko nimuhumure, muhumure, Yesu aratabara, ni Imana ikomeye yambukije Abisiraheli, abambutse Inyanja Itukura. Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu, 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 Yesu. Momo, Yesu. Muhombeke amaso tubasengere mu izina rya Yesu. Reka Imana, uri Imana ikomeye, uri Imana itanga imbaraga, uri Imana iruhura abarushye. Yaha, turashize noneho. Yesu, Yesu, tugendere muri aka kanya, wumve gusenga kwacu kandi amasengesho yacu muyeze. Haleluya! Haleluya! Cy'amahanga, Mana bwa bukomeye, oh Data mubyeyi, Yesu, Yesu, uri Imana ikwiriye, uri Imana y'igitangaza, uri Imana y'agakiza, oh Data. Ah, Mana, harimo abareba bafite ibibazo, harimo abagiye kubona amazu, harimo abagiye kubona abagore beza, harimo abagiye gutunga bagatungwa. Yesu, Yesu. Yesu kabura. Yurududu, yurududu, ngwino. Yesu. Yesu kabura we. Tabara, o Mwami. Uyu munsi ndarya, uyu munsi twarya. Mutuze, mutuze, mbabwire uko ijambo ribwiye. Urubyaro Mutuze, nirwo rwonyine mutuze, twahawe, dore tumaze mutuze, imyaka mutuze, 14. mbabwire ukuntu Yesu avuga. Haleluya. Rwose nta mwana, nta kiniki rwose. Humura, humura mugabo, humura, ibibazo byose bigiye Rwose igihe gishize ni kirekire. Oya, humura, humura. N'umugore wanjye, Uwiteka yakuntumyeho, yambwiye ko ibibazo byawe n'umunsi Koko pasi, bikemuka. rwose n'ahantu Ntugire twagiye, ikibazo, twagiye. ntugire ikibazo. Duhura n'abamana, duhura n'ibiki byose by'abapasiteri. Yesu, Yesu, maze oya Yesu, bidukuramo umuziki, Yesu, ibintu byacu birabimara. Yesu, Yesu Nizere akora ko byose. bitongera kutubaho. Humura. Uyu mugore wawe, ijambo rimbwiye ko ngomba kumusengera by'umwihariko. Urabona ko ibi byaba Kandi bifite, nta kintu abuze, icyo ibibazo abuze ni mufite kimwe. nabibonye by'urubyaro, muhumure, birakemuka. Pastor, bitewe n'iki? Akuntumyeho. Yesu ashimwe. Ahimba- Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe. Amen, amen, haleluya, haleluya. Amen. Oh, tambuka njye kugusengera by'umwihariko. Ariko kamujyane mu cyumba, reka njye kureba ishyamba ni iryera. Yongera umukozi w'Imana. Mwegere, mwegere. Yo, Uwiteka arakora umurimo w'umura, ntugire ikibazo, azaguha umwana w'umuhungu yakunyeretse. Yewe Yesu. Oya, wigira ikibazo, wigira ikibazo, humura, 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 wigira ikibazo, wigira ikibazo. Yesu agiye kugumanura, ntugire ikibazo. Yesu arakora ibitangaza, arakora umurimo, wigira ikibazo. Yo, Uwiteka arakora umurimo, Uwiteka, Uwiteka araje, humura, araje, araje. Yo, yo, uramwumva? Yesu arahageze se? Mbese akugezemo? Angezemo. Ni umukobwa w'Uwiteka, induru y'ukurogora y'Uwiteka. Aha turashize noneho. Yesu, Yesu, bite kuri kurogora? Pasi, ko mbona wabize ibyunzwe? Uraba utarengereye, pasiteri. Ni agakiza kari kumanuka. Bati, Uri kurogoya Uwiteka wowe. Umugore wanjye se rero? Uwiteka ari gukora umurimo, humura, tuza. Wibwira pasiteri Uzi umurimo w'ibyunzwe uba uzi ko Yesu umukuye, umurogoye, uramurogoye, uramurogoye, humura. Uba utarengereye, pasiteri. Wigira ikibazo, nakurengera. Bugiye, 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 dore bugiye, bugiye muri umurimo w'Imana. Bugiye, bugiye muri umurimo w'Imana. Karitasi ry'ipasiteri ry'iki gihe, abantu bose bagiye kubamaraho udufaranga, ibintu Uwiteka byose. akoze umurimo. Uwiteka yakoze. Ese bite? Karitasi w'umupasiteri, ubundi nakubonaga ko wambaye silipa. Umuntu w'umupasiteri yambara silipa? Amafaranga yanjye, amafaranga yanjye, amafaranga Wa mukaritasi, ngwino, ngwino udusobanure ukuntu dutura. Tugifate, tugifate. Wagiye kera. Mureke twumvikane, mureke twumvikane basi, reka mbibazane. Ko turi igisambo wanjye, pasiteri, noneho kigakora. Reka mbibazane, mureke mbibazane. Kera bituzane wanjye, karitasi. Barangibye, barangibye, barangibye. Ndakujyanye sha. Turahakenera aho wako, ibyo se ni ibiki? Turayarya. Tugomba kuyarya. Turayarya. Tugomba kuyarya.